Yo yo yo, murababona ni abasangirangendo banjye. Uyu ni Dani yabiziye, uyu ni Mwongereza, nanjye ndi Rakizo. Basaba kugira ngo mushigikire umuhungu. Mudushyigikire natwe. Yitwa Dani Empire. Dani Empire, ujye ukore subscribe kuri Dani Empire ewan, ibintu bibera uzungu fresh. Mudusupportinge ku buryo natwe mu minsi iri imbere tugomba kuba dutangiye kurya amafaranga, natwe tukamera neza. Mbese ubu mwishimiye kubona turabasabiriza? Naje mu Gakenke, naje kureba abajama banjye, twaje kuri shoot. Byaba byiza aba bajama babibwiye fresh. Ewana, njye nitwa Mwongereza Empire, kuri YouTube channel yanjye nitwa Mwongereza Empire. Ewana, ndagusaba kujyaho ugakora subscribe, ugakanda like. Ewana, hariho amavideo meza cyane garenze gagandi mukunda fresh. On TikTok naho ndahari. Ewana, hose mba mpari. Wana, Instagram, nta rubuga na rumwe ntariho. Ewana, mun supporting kabisa. Yo yo yo, murababona ni abasangirangendo banjye. Uyu ni Dani yabiziye, uyu ni Mwongereza, nanjye ndi Rakizo, guturuka kuri channel yitwa Rakizo Comedy. Ariko nyine na nk'uko bisanzwe umuntu ntabwo aba akoresha urubuga rumwe. Instagram ni Rakizo Comedy, WhatsApp yo nyine ngo na nimero nzagenda nzibaha, aga Facebook naho ni Rakizo Comedy. Kabisa. Tukaba tubasaba kugira ngo mushigikire umuhungu. Mudushyigikire natwe. Yitwa Dani Empire. Dani Empire, ujye ukore subscribe kuri Dani Empire ewan, ibintu bibera uzungu fresh. Mudusupportinge ku buryo natwe mu minsi iri imbere tugomba kuba dutangiye kurya amafaranga, natwe tukamera neza. Mbese ubu mwishimiye kubona turabasabiriza? Twebwe imfashanyo ya mbere tubatse ni ukudusupportinga kuri social Ewana, media zacu. Subscribe, ugafungura inzogera, ibintu bikagenda ruzungu neza cyane. Ibintu byoroshye. Buri uko dupostinze video muhita muyibona mu Akantu buriya. Fresh cyane. Buriya Fresh. niyo mpamvu Imana iravuga ati: "Iyo uhaye umuntu irongera." Uba gutyo ushaka kugira gutyo ugakanda subscribe, uretse ugiye nk'aho hirya mu muhanda ugahita usubira inoti ya 5, umva iyo shaba. Niyo mpamvu ngiye ntera ishaba. Buriya ngiye ukanda subscribe, umugisha uba ukoreye aho ngaho aba ari uwo nguwo. Rero n'iki kintu nagira ngo we Salama Kanyandekwe, niki kintu nagira ngo rero mudusupportinge kuri social media zacu. Nanjye ubu nari naje kureba abajama banjye, ubu ndi mu karere ka Gakenke. Ubu ni Gakenke. Ni Gakenke. Ewana, ni Gakenke kabisa, Gakenke. Rero Gakenke ikeye ifite umucyo man. Mukomeze kudukurikirana kuri izi social media zabo. Ni Rakizo Comedy. Gakenke, ni Gakenke mu karere ka Musanze. Gakenke mu karere ka Musanze. Buriya hagiye nanjye bigeraho bikajagura umunsi umwe, buriya hagiye bigeraho bikajagura. Niyo mpamvu nababwiraga ati mugiye mudusupportinge kuri Rakizo Comedy, uyu kuri Mwongereza. Nje banyita Mwongereza Empire, Mwongereza Empire. Wambwiye nk'icyongereza nka gitatu. Ewana, I like you. N'agasake sake yambaye isaha, bavuze bamubise iminyafu. Ewana. Asesha iryo zina warikuye? Igihe bamungana. Ahantu iri zina ryaturutse mpakubwira.